Hari intebe nabonye bashobora kwicara. Waliwo n'entebe fomu. Hari igisayi cy'umupira. Waliwo ekisaawe cy'umuhanga. Haleluya! Omusajja yase ekisaawe kyengananya bingi. Semulembe n'omusajja w'amaha. Amena. Haleluya. Haleluya. N'ibindi ntabwo niyo ndondora ubaza upfundura ubona hari ibyo twagiye duteranyiriza hamwe kugira ngo bitari buze kwangirika. Imana ikumpere umugisha. Ebintu era ni bingi nnyo. Amashyi, amashyi. Haleluya. Amena. Amen. Haleluya. Amen. Ufite ishyari we natahe kuko ubukwe bwarangiye. Eri none muragende. Umugivu udashobora gusemerera bano mu Yesu muzarashira cyane ayobokitirwa. Haleluya. Amen. Bazanye ibintu byinshi, batuletedde ebintu bingi nnyo, ariko igifite agaciro ni iki gisayi. Naye n'abarundi kisawe bakita batya sirati. Kandi mu izina rya Yesu umuhungu wanjye azatsinda ibitego. Amanyi aha. Yesu muzarashira cyane. Amen. Haleluya. Amen. Ibi bintu ni byinshi kandi sinabike. Ebintu bingi si byinshi kandi sinabike. Si bingi nnyo era sinabitini. Utekereje inkwano twakuye. Utekereje inkwano twakuye. Ndamuzenze ndaba bingi. Tuzanye amafaranga twakuye n'urwavuze mu madolari 100. Era muzehe yatadde bingi yasasudde naye ekisinga byonna. Ariko uyu musaza mumbera amashyi, mumbera amashyi. Semulembe n'umukuru w'ubugabo bwa kandi mumere n'impundu. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Mwatwakira abo bashyitsi bacu urako baje neza. Bohereza amashyi menshi cyane. Mubawe obugalo bw'amaanyi ngo bantumwe ebintu byanura. Amina. Bari kunyongorera ngo sasa hari abantu bibagiwe. Nyirasenge wahariye umuhungu agatuma baduha bino bintu, agatuma ari bwamugire n'inama akajya mu kibuga agatsinda, wamwakiye. Wano tufunye omusango kubanga senga w'omulenzi. Kandi hari na ba se wabo bagiye bamuturaze. Si ukwibagirwa. Haleluya. Agambye nti abadde akumye akantu ako. Ahubwo hari inyigisho barimo. Bakyali kuyiga. Kugira ngo babone ibyo bigisha umuhungu wacu, bakyamuyigiriza bingi kugira ngo azatsinde ibitego byinshi. Kubanga babadde baagala mutabani we nga awangulire mu kisaawe bana. Ariko ubwo bahageze Imana ibahereze umugisha. Naye basenga batuuse. Reka dusabe nyirasenge w'umuhungu. Katusabe senga w'omulenzi yigire hino. Senga w'omulenzi asituke. Amen. Reka dusabe na barumuna b'umuhungu cyangwa se bashiki be nabo bigire hano. Utowe basisita b'omulenzi banyanyazi tubasaba basituke era basemberere kumpi nga tubalaba kubanga. Iryo family omuwala agenda munno agenzeemu nubwo batari hafi ariko barahari we bari nigire hino yimuhe amashyiru. Reka dusabe na base wabo nabo bigire hino. Katusabe bakitaawe abalala na banyina babo nabo bigire hino oba bamaama w'abato. Nigire ubwo umugeni yaje ntabwo baramusubizayo. Musituke mulage nti na Alex alina efamire mpango, alina efamire nnene azaalirwamu. Mudusubize n'ibyishimo byinshi, mutubuzeeko n'amasanyu mangi nnyo. Amen. Ubahe amashyiru. Obugalo obugalo. Uwo ni umuryango w'umuhungu, abo efamire y'omulenzi. Reka bongere bicarire, Imana ibahereze umugisha. Batuule, Mukama Katonda bawe nnyo omukisa. Bongera amashyi menshi, mubakubire obugalo bw'amaanyi nnyo. Hari abandi batakiriwe, waliwo abalala. Inshuti z'umusore, waliwo emikwano, inshuti z'umuryango, waliwo emikwano mwese muri ibiganza y'omulenzi. Abavuye Hoima, abavuye Masindi, abavuye hirya no hino, muramure ibiganza. Ab'emikwano, ab'Uganda nabo tubakire, turabakiye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. No mu ijuru babakire, kandi murasabana Katonda. Byose tubishojwe n'Imana ishobora byose.